Namwe muzakore sub. Mwiriwe. Amakuru. Urabona uko uyu ni umukobwa mwiza. Nyine ni chéri wanjye. Kandi wasanga utarakora sub. Sub y'iki? Niwe zana nkwereke phone nyine. Wayazana wowe. Hari ukuntu nyine reba nyine wanyine wececeka. Uza hano Ahubwo si biba byose sub ndahembwa. Ndahembwa. Ukora gutya, ugakora odo rwawe hano, ugasharinga ku nshuti zawe, ugakora linki. Enza make wowe, no siko ndikumva ndikubwira ngo Urumva wa mwana ibyo tubirekeza na sub sindahembwa. Ibyo by'urukuzi uri kumbwira ni ibiki? Ugakora share hano, ukohereza link inshuti zawe. Nyine ni ibintu byo Ni sub ni kuri kisi. Umva turabyumva. Ni kuri Kamuzinzi Comedy. Ni comedy Turaza si kubikora. na n'umuhanzi. Ibyo nshaka kukwereka garafure kaza gutya. Dore n'iyi video. Ino video twayikoreye mu Busuwisi. Ugakora link hano, no kuri link ugakora na share. Ni kuri Kamuzinzi TV Comedy. Naribi nabibonye ndabikora. Uzagera ikora? Naribi njya ndayikora. Ukoresha WhatsApp? Kuri Kamuzinzi Comedy. Kuri Kamuzinzi TV Comedy. Ukoresha WhatsApp? Nayibonye reka mbe ndiganira na chéri iyo Umva nuza ndayikora. tuzabikora Nimero yawe? nta kibazo. Tuzabikora. Ibyo turabikora ngira sinakubonye se. Muryoherwe. Sub urayihangana. Sawa mwiriwe. Nari tutandukanye no kukuremera sha. Mukomeye. Mwiriwe. Sabu z'ubu munsi ndarara mbebwe muri YouTube. Narambebwe kabisa. Yenza make musore. Tunza phone ni utarakora sabu. Sub kuki? Kuri Kamuzinzi TV Comedy. Kamuzinzi TV Comedy. Ariko se ubundi ibyo ngibyo bimbwiye iki? Ntacyo bikubwiye si ubwo kubona gukira ubwo ntabwo byagushimisha wabonye nakize. Byanshimisha cyane buriya. Sana phone yawe hano dore aha urakora aha Kamuzinzi Yego, TV Comedy. Yego, Ni none urangiza ukore link hano sibyo? Yego. Ukore subscribe kwa kano kantu k'umutuku uko kareba. Nakabonye. Ukore subscribe. Yego. Nurangiza kuyikora ukore na share ku nshuti zawe. Si kano ka video ko twakoze ejo bundi uri kubona atari keza. Ahasigaye njye nungukire he? Yego ni keza. Ahasigaye njye sinjye nzungukira. Nasi nta byishimo uri kubonamo. Akariya kavidewo buriya kanarashagije cyane. Ibyo nakubwiraga rwose. Ugira ibihe byiza ariko nyine usundi si uri muhungu wa mwene bitoryi. Se burya unaranzi. Sha, ugira ibihe byiza mwa. No. Mugenze make sha mwebwe mugenze make. Ikihe kibazo? Kandi wasanga ufite phone nini utarakora sub. Heri kuri kunsaka. Na phone nini ufite? Nonse niba nyifite ni yawe. Kora sub kuri Kamuzinzi TV Comedy. Nawe urakora? Gukora sub si ni itegeko. Ntabwo ari itegeko. Ariko kuri itegeko. Gute? Gute sinawe ushaka ko ntera imbere? Mwage muteze abanyarwanda nanjye imbere. Kandi ubwo kandi wasanga warayikoze ku bashinwa n'ahandi gishinwa cyangwa ku bahindi n'abanyamerika. Mwagiye gukora sub ku banyarwanda bene iwacu, gukora sub kuri Kamuzinzi TV Comedy. Ibyo bintu ntabyize. Dore ngiyi ndayifite. No. Uyinde subscribe. Ndayikwiriye. Tata chéri, bano wasanga ari ba bamama twigendera, wasanga batwaye n'iyo telefone. Ariko uzi ko ari byo. Abo ni ba shitani. Sinari nzi ko nkunda nyine amayibobo. Awe. Yaniga yirebera filime z'urukozasoni ntabwo yareba Kamuzinzi TV yacu Comedy. Awe. Urandaburije. Apuri. Musaza ngenda make bose twari tuburanye. Mwana wa byagenze ute? Sha. Nese turagira shaho muzehe. Yashize agacano. Washinze iki? Gacano musa. Shano. Cyane sibyo ni ibiki? Ntumbwire ko utazi channel. Ntayo nzi. Kandi ufite smartphone. Iyi ngiyi mwana we ndayifite, dore ngiyi. Kandi ntabwo urakora subscribe. Subscribe? Ibyo si ni ibiki kandi? Reba hano rwose, uzi Kamuzinzi wowe wakoze amateka yari akutongo? Iyi ndamuruzi mwana wa, ndamuruzi wa wundi wa inka y'akanwa. Ukora hano kuri YouTube ugakora subscribe hano kuri Kamuzinzi TV Comedy. Ngo kamuki? Ngo TV? Nyereka ndebe. Reba hano viye. Ukora he mwana wa? Aha kuri YouTube hano. Katurebe. Surukora utuvideos twiza. Dore ngaka mwana wa, uzi ko ndi kukureba. Warangiza ugahita ukora subscribe hano. Mbanza mihigo, ndakubonye mwana we. Uyu ninde mwari muri kumwe? Aka kantu sikageze muno gate muri telefone yaje? Ntabyo wari uzi musa? Ntabyo nari nzi da. Wageze mute cyangwa sha warayinyibye? Shawa sasa rwose. Ushobora kuba warayinyibye, ahubwo katurebe neza. Reba hano. Jewe ndi he? Dore weho uri hano muze. Bati oya, ni njyewe. Ahubwo Ko mbona nabo nabaye agasore? Hano wari wabaye agasore muze, ntabyo uzi ahubwo. Ikintu nakubwira muzehe rero, ubundi ndi kubona uri idage. Nize kuri phone yawe ngo Idage? Idage se ni ibiki muziga? Nyine nize kuri phone Ngo yawe wiki? ngo wereke n'ubundi. Muretse sha, abana biyimitsi twarabamenye. Ngo idage, ngo ni ibiki? Ngo ngewe ngo ndi umudage? Niko utanayinyiba. Ah we. Utanayinyiba sha. Wenda ukubona wawukora boro byoroshe, reka nigendere. Byoroshe? Ntabwo byoroshe, reka uramuke. Sawa sha, sawa. Abana biyi wagira ngo ni ibiki, ngo ni shapu.